Akoze cyane Alexi na Mahoro umujyi wa Muhanga umujyi ukomeje gutera imbere kandi urimo kuvugurura cyane cyane ibikorwa remezo birimo amazu ngira ngo mubonye ko ari kimwe mu bizahindura isura y'uriya mujyi twatwinjiye mu ngingo yacu ya mbere y'umunsi twakomeje kubararikira aho tugiye kuganira ku gutara no gutangaza amakuru mu myaka mike yishize abantu baravuga ngo byavuzwe na radio kabuzi ko ariho hantu hava amakuru gusa nyamara isi yarahindutse internet yahinduye byinshi ndetse haza nibitangaza makuru byifashisha internet haza nibindi byiswe social media nubundi bwoko bw'itangaza makuru ngira ngo mwese abenshi muzibaho cyangwa se muranazikurikirana tukaba rero tugiye kuganira by'umwihariko kuri social media cyangwa se ku murongo wa YouTube na usigaye gukoreshwa nabantu benshi hano muri studio tukaba duhaye ikaze muso bwanjye Christian Tuyishime ahora na Yesu n'umuyobozi muri RURA w'ishami rishinzwe gukurikirana cyangwa se kugenzura ibitangazamakuru tumuhaye ikaze murakoze turi kumwe kandi na Mugisha Emmanuel akaba ari umunyamabanga ashinzwe ibikorwa urwego rw'abanyamakuru bigenzura cyangwa se RMC tumuhaye ikaze murakoze boze mukaye gato turi kumwe kandi n'umwe mu bafite izo mbuga cyangwa se ufite urubuga rwa YouTube nawe turaza kubana muri kino kiganiro. Wende reka mpere kuri Mugisha. Ubu bwoko bw'itangazamakuru ubushya by'umwihariko YouTube mu bufata gute? Iyo musobanura itangazamakuru n'igihe tugezemo. Mu byukuri warutangiye ubivuga yuko internet yatuzaniye ubundi buryo bw'itangazamakuru tubona uyu munsi havutse n'andi mazina atandukanye ngo mu Kinyarwanda turabona uko tuyita ariko uzumva mu ndimi z'Icyongereza bavuga bloggers bavuga vloggers n'amazina atandukanye kubera internet na space yatanze yo kugira ngo abantu babashe gusakaza ibitekerezo byabo mbese ku expressinga mu ncamake nk'uko itegeko nshinga ribiteganya. Ibi rero byaje bisanga ibyo twahora cyo twita traditional media itangazamakuru ryari rizwi kuba rifite imikorere runaka radio televiziyo ikinyamakuru bifite imikorere n'imitunganyirize y'amakuru n'ibiganiro n'ibintu bitandukanye batambutsa mu buryo navuga bwa kinyamwuga ariko uyu munsi bisa nkaho internet yazanye challenge shyashya ku buryo n'umuntu wavuga uti udafite ubumenyi mu by'itangazamakuru ashobora gusakaza amakuru kandi agafatwa nk'ay'ukuri aye naho hari ikibazo gikomeye cyane mu gihe cya none hari ukuba radio mbere yo kwitangira gukora Christian wenda murabikurikirana hari ukuba televiziyo itangiye gukora igomba kubanza ikanyura mu nzego zinyuranye hari gushaka ubushobozi birumvikana nta nubwo ari n'ikintu ugahita ukora uwo mwanya gushaka ubushobozi no gusaba uburenganzira n'uburyo ubwo burenganzira buzanyuzwa mu hari gusaba umurongo uzakoreraho hari ukwerekana content cyangwa se ibyo uzatangariza abazagukurikira binyura mu nzira nyinshi bagana RURA urwego ngenzura mikorere mukemerera itangazamakuru ko gitangira gukora kuba hari ibitangazamakuru bitagisaba ko binyura hagomba kubiha uburenganzira ni ikintu umwe mwakira gute nk'urwego rugenzura imikorere y'ibintu. Murakoze Bazi nk'uko wabivuze ndetse na mugenzi wanjye Mugisha aramaze kubivuga internet yazanye ibyiza byinshi izana na challenge nyinshi ariko nibaza ko ibyiza yatuzaniye ari nabyo byinshi harimo opportunity nyinshi cyangwa opportunities nyinshi cyane cyane noneho twebwe no mu Rwanda murabizi ko icyerekezo cy'u Rwanda icyerekezo cya guverinoma ari ukubaka ubukungu bushingiye ku bumenyi internet rero nadufashamo harimo amaopportunity menshi ndetse na bamwe mu bagana iyo nzira ya social media bari kugira ngo bubake ubwo bumenyi bubake n'ubwo bukungu bushingiye ku bumenyi kubera amahirwe arimo ngarutse rero ku cyo warumbajije kerekeranye n'uburyo tubifata cyane cyane mu rwego rwo gutanga impushya cyangwa ko kuzemera gukora
itegeko rigena itangazamakuru mu Rwanda riri clearly rirabivuga rivuga yuko hari ingingo ndumva ari ingingo ya 19 ivuga yuko buri muntu afite uburenganzira bwo kuba ku rugaga rwa internete bwo gukoresha internete mu gusharinga makuru ari nabyo bishye dukoresha ariko ikavuga yuko umuntu ushaka kubikora mu buryo bw'itangaza makuru ry'umwuga agomba kugendera mu mategeko n'amabwiriza agenga uwo mwuga muri rusange ni rwo rwego rero tubifatamo ngarutse rero ku cya social media platform ntago zagenewe itangaza makuru ry'umwuga zagenewe gusangira makuru mu buryo mu buryo bw'ubushuti mu buryo bw'ubuvandimwe nayo mpamvu ari byitwa social media n'ubundi niyo mpamvu byitwa social media ariko byazanye bishyashya muri iyo industry ya media buzana icyo kintu cyitwa ngo citizen journalism ku buryo buri muntu umuturage utari mu mwuga itangazamakuru mu buryo bw'umwuga ashobora gusangiza abandi makuru ashobora kuyafata ahantu akayasangiza abandi abantu bakayafata nk'aho ari amakuru ya nyayo kandi kenshi bibaho ko bishobora kuba ari amakuru ya nyayo ariko tutirangaje ko ari n'abashobora kubikoresha nabi bakajya mu wundi murongo utariho wo gutangaza ibihuha wo kubeshya wo kurangaza no kwangiza turabize hari content nyinshi zirimo kunyuraho zangiza urubyiruko zangiza iki so ni ukureba rero ukuntu hari mugisha hari ukuba amakuru afite igisobanuro cyayo no kuyatangaza bifite ukuntu twari tubizi niyo n'abigitangazamakuru barabyize hari umurongo we bigomba kunyuramo kuba umuntu abyuka uyu munsi afite nahoze mbivuga ngo mfite telefone mfite account ya Gmail nibereye iwanjye gukora YouTube channel ni ibintu nkora nta muntu ngishije inama nibyo nshyiraho abantu babona bibageraho icyo kintu ubona cyarahinduye iki mu gaciro k'amakuru ikintu cya mbere navuga cyahinduye nuko byashyize urujijo mu baturage reka mbyite abaturage kuko abenshi usanga barayifashe nk'ibitangazamakuru kuko umuntu aba ari aho agatangiza izina runaka agashyiraho akantu TV mu myumvire y'abantu bazi yuko ikintu kiriho TV kiba cyabaye igitangazamakuru ni ukuvuga ngo ibiriho hatambukirize barabifata nk'ukuri kuko buriya itangazamakuru cyangwa se ubunyamakuru bushingiye ku kintu cyitwa gutangaza amakuru y'impamo ni ukuvuga ngo ikintu kiba impamo hari aho gica gifite structure gifite wagiye gutara ayo makuru gifite uyatokora ariwe bita editor gifite editor nawe afite chief editor mbere yuko yemerwa urumva mbere ko ibyo bintu bitambuka hari inzira byaciyemo ibi rero byo ni ibintu by'umuntu umwe ku giti cye kenshi nanone abikora ashingiye wenda ku nyungu runaka afite muri ibyo bintu ahari natse nagamije no kwinforminga abaturage ariko ibyatambukije ugasanga bifashwe nk'ukuri aho niho navuga yuko byazanye urujijo mu baturage noneho nk'uko mugenzi wanjye yarabivuze itegeko ntabwo ribuza umuntu ko yabitangira mu ngingo ya 19 ariko mu ngingo ya 20 itegeko rikavuga riti igihe ugiye gukoresha interineti mu nzira yagaragaza ko uri mu itangazamakuru biragusaba kubahiriza icyo amategeko asaba bimwe mu mategeko asaba ni amahame nkaba mbona rero yuko abantu bakoresha izi mbuga bazi yuko bari mu buryo bw'itangazamakuru bakwiye gushaka kumenya neza icyo amategeko ateganya bakwiye kumenya ibyo bakwiye gukora n'ibyo badakwiye gukora kuko ntitwabihagarika ntibyakunda gusa niyo confusion yajeho ikindi byazanye nuko byazanye competition no mu itangazamakuru nyirizina ku buryo n'itangazamakuru usanga risa nk'aho rishaka kujya muri uwo mujyo kuko akenshi usanga abantu bafite imikoreshereze y'izi mbuga ni abantu ubona batita ku kintu nakwita cy'ubunyamwuga
ahubwo bita ku kintu kivuga kiti reka bari njye ubanza gutambutsa ibi bintu agamije iki icyo bita viewers ariko ko buri nka YouTube ni namahirwe niko kiringo Kristo yarabivuze ubundi izimbuga ku bantu bazi imikoresherezo yazo neza zirimo nakazi kuko hari abantu babibonera nk'amafaranga bitewe n'uburyo izo mbuga zibiteganya bakabona imibereho bice so ni ibintu byiza kwera kubihereza urubyiko kuri creative akazi ariko bikwiye ko abantu kuko turi muri system ya self regulation nabwo imbaraga z'amategeko cyane zikiza mu kugenzura itangazamakuru ahubwo itangazamakuru rigenzurwa mu buryo bwa twakwita bwa self regulation ukuvuga ngo kumenya amahame ateganya ukagambira kuyubahiriza na muntu ugushyizeho icyo gitutu ngo bahiriza amategeko ubwo akabyibwiriza icyo nakwita society irimo cyuwa so birasaba yuko abantu bakoresha izimbuga nanone bagira uwo mutwaro gushaka kumenya icyo amategeko n'amahame y'imikoreshereze y'izo mbuga ateganya kugira ngo ejo umuntu atazasitera ku mategeko wenda manabyaha cyangwa se nandi yabajyana mu manza ziri civil zimboneza mu bantu kuryo basanga baryozwa ibintu biremereye kandi wenda na mpamvu yabyo mwakomoje ku kintu mwembi kitwa ngo itangazamakuru ry'umwuga siryo tugiye gusobanura nabyo byaba wenda ikindi kiganiro ariko se Christian iyo mureba nk'urwego rwa leta ruba rushinzwe muri ijisho rya byinshi hari icyo mwavuze ngo cy'umwuga ntabwo ababikora byose bose bubahiriza iryo jambo umwuga harabo tujya tubona ukabona nyine ibintu akoze ntibibaho abikoze uko abyumva kandi bigize ingaruka kuri rubanda nkamwe mubona hakurwa iki ku ruhande rwanyu uwo muntu ko hari umuntu ukubwira ngo ese biriya ko abikora tukabona birakomeza ejo hakagira n'undi uvuka ejo hakagira n'undi uvuka nta kintu ubona kiba kikwiye gukorwa kugira ngo ryajambe umwuga yubahirizwe murakoze amategeko ngira ngo arasobanutse kandi no kugira ngo umuntu yitwe umunyamakuru w'umwuga nabyo birasobanutse hari byinshi byerekana cyangwa byinshi bigenga ndetse no mu kazi kayo ka buri munsi RMC cyangwa urwego rw'ugenzura rw'abanyamakuru umushingano zarwo harimo no gukora accreditation cyangwa kwemeza abanyamakuru no kubagenzura ariko kuri cyo warugarutseho cyo kureba ibikorwa ibibikorwa ndetse n'uburyo bishobora kuba gukemuka cyangwa kuba addressed nibaza ko byose bigaruka mu rwego rw'amategeko kandi ibyo byose tuvuga bidasobanutse byo gutandukira iyo tuvuga abantu berekana amashusho y'urukoza soni cyangwa amakuru ari mu rukoza soni n'ibindi byose bishobora kuba bidasobanutse dufite amategeko atandukanye abigenga abivuza ku buryo twebwe twumva yuko umurongo wagombye gufatwa n'uko abantu bakora ibyaha cyangwa bakora amakosa bitwaje urubuga interineti itanga bagombye kwibazwa n'amategeko dutangira kubona abapfobya jenoside yakorewe abatutsi bakoresheje YouTube rwose nibyo navugaga ibyaha umuntu kuba akoze icyaha kuba akoze ikosa ngo nuko akoresha internet ntago bibuza ko cyaha kibi cyaha cyangwa gikomeza kuba icyaha nibyo bigomba rero numva ari byo bigomba gukurikizwa amategeko ahari akaba yakurikirana abakora ibyaha mu buryo butandukanye se mubona byoroshye gukurikirana umuntu ufite channel YouTube wenda mutanazi n'ahantu aba kuri icyo ngicyo nibaza ko hari wenda ntago ndivuge iby'ubugenza cyangwa iby'ubushinjacyaha ariko nibaza ko wenda izo nzego ziba zifite ukuntu zikora no guhererekanya amakuru ari mu gihugu indani ndetse no mu rwego mpuzamahanga nibaza ko izo nzira zagombye gukoreshwa n'ubundi nk'uko zikoreshwa mu bindi bintu hari procedures zo kugenza ibyaha no kubishinja ndetse no ku
no kubikurikirana numva ari yo mategeko yakurikizwa hari umunyamakuru wese ubitwa ko umunyamakuru umwuga afite ikarita RMC aragendana niyo irangije igihe cyo ku yagenewe asaba indi murana muzi nk'umunyamakuru umwuga n'ikibazo yagira cyose mwamwitegwe kuba mwamufasha nk'umunyamakuru muzi nahoze mbibone ejo bundi mugerageza kugira icyo muvuga kuri aba ba YouTube nabandi bariye koko umunyamakuru afite ikarita ya RMC bari yabona abandi nibyo ni ikibazo cyiza cyane kandi koko society kuye kukimenya mu buryo busobanutse neza cyo nakwita mandate cyangwa se ububasha RMC ihabwa bugarukiye ku bantu bakora itangazamakuru n'abanyamwuga aya nayo mpamvu bahabwa press card kubera ko twashingiye ku mategeko cyane ni nayo turi busubireho twasubiye ku ngingo ya 19 yo mu itegeko ry'itangazamakuru abashinga amategeko babonye yuko byanze bikunze internet ni space buri muntu wese yisanzurira atanga ibitekerezo bye nk'uko ingingo ya 38 y'itegeko nshinga ibishimangira ko buri muntu afite uburenganzira n'ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo ndetse n'ubwisanzure bw'itangazamakuru bavuga yuko buri muntu afite uburenganzira bwo kuyikoresha kabone niyo batari umunyamakuru ni gutegeko rivuga wabonaga yuko ariho tujya kandi bishimiraga yuko society nyine n'uko nguko imeze ntacyo twayihinduraho ariko nyine yari assumption yuko society iri abantu bazima bose batambutse ibintu byubaka nubwo byaba biri critical cyangwa se biri unpopular abitari mbese ibitekerezo navuga yuko abantu benshi bahuriyeho ukabaza uti wenda abo ngabo tugiye kwita citizen journalist kuko naryo ni irindi jambo ryavutse muri ibi bitekerezo icyo twakwita itangazamakuru rikorwa n'abaturage cyangwa se na rubanda kandi atari abanyamwuga n'abandi nibyo twavuga yuko bene abo ngabo nubwo nabo barengerwa n'itegeko nshinga ariko amakosa bakora yose bayaryozwa bishingiye ku mategeko niba ari amategeko mpanabyaha niba ari amategeko navuga yuko aryoza umuntu amakosa yakoze biciye mu buryo bwose bushoboka icyo gihe nibo bayaryozwa ariko nakazamo ikibazo cyo twakwita amategeko jurisdiction buriya amategeko akorera mu ifasi runaka izwi katuvuge amategeko y'u Rwanda hari ukuntu utayakoresha ku muntu uri muri Congo cyangwa se uri hehe keretse iyo bije mu mikorere mpuzamahanga bikaba bifite ukuntu byateganyijwe cyangwa se mu bindi byaha bikomeye ukibaza uti nk'umuntu uri Kenya agakora ikintu akoresheje yacano kikagira ingaruka ku banyarwanda hano bigenda biti aho niho hari ihurizo rikomeye niyo mpamvu ubona mu bintu byinshi abantu bari gushakira igisubizo iki kibazo bibanda ku kintu twita media literacy public media literacy aho abantu bashyira imbaraga mu kwigisha abantu uburyo bakwiye gukoresha itangazamakuru rya birenge risanzwe cyangwa se n'itangazamakuru tubona ku mbuga nkoranyambaga ziriya platforms kurikoresha mu buryo butatuma bisanga mu bayobye amategeko akabahana abantu bagashyira imbaraga mu kwigisha kugira ngo ya spirit ya conscience ya self regression to developing sinibitangazwa nibyo dukonsoma buriya nabyo umuntu agomba kubitekerezaho tugomba kugira aho twigisha abantu kumenya ngo ibi bintu nyamuneka bitakubaka bidafite akamaro ntacyo bimaze ku buryo umuntu amenya ati njya kuri internet mfite interest yo kureba iyi documentary yamfasha njyaho ngiye gushaka aya makuru yamfasha muri business yanjye njyaho nshaka ndeba ibintu byanduhura kandi binyubaka ibyo bikaba ari abantu bakubaka biciye amwigisha abantu batanga iyo byaba na ngombwa kubera ko amasomo burya tugenda tugira mu buzima bwacu agenda aturuka mu buzima
tubamwe bwa buri munsi na challenges duhura nazo nta mpamvu bitanaje no muri curriculum z'amashuri kuko ni internet tuzayihorana nayo kandi zizakomeza kudufasha ifite ibyiza byinshi ariko ntabwo twashyize imbaraga mu kwigisha societe yacu uburyo twafata ibyiza byayo tukanga ibibyayo yewe ni ibibyayo byabonetse tukamenya ikintu tubirwanya buriya nka ugiye kugenzura nka YouTube hari uburyo yateganyije iyo content runaka igiyeho bikagaragara yuko ibangamiye politique katuvuge ya constitution abanyarwanda bemeje katuvuge niba abantu wenda bashyizeho bashyizeho inkuru zipfobya genocide cyangwa se zihembera ingengabitekerezo cyangwa se urembonezo upfura public morals harakano kawa kameze nka flag kariya kana akantu k'ingenzi cyane abantu kukamenya iyo abantu bagakritso bakagaragaza ikibazo bakagenda bavuga bati ikintu kiri promoting a sexual violence ntabwo ari byo racism hari ukuntu monitoring team ya YouTube ibona izo requests z'abantu benshi ikaba yabishingiraho igakuraho cya kintu na YouTube yari zingaruka zimwe zizaje ziterwa n'abantu bateganya ubwo buryo ariko kubera ko nyine tudafite ubumenyi bwimbitse tubona gusa ibyo tubona nitumenye uburyo twa responding igihe habayemo ibintu bidakwiriye societe yacu usanga nayo idafasha kugira ngo iregulating your space kuko igihe tugezemo biragoye kugira ngo dukoreshe imbaraga z'amategeko kugenzura izi mbuga nkoranyambaga dukwiye gukoresha public kugenzura ibitagenda neza niba umuntu ashyizeho post runaka public ikayihereza viewers biwohereza wa muntu imbaraga ariko uko mu discouraging iyo viewership bitewe n'uko mubona na kimari y'abanyarwanda ntabwo itubaka societe hari ukuntu wa muntu acika intege ariko n'ubwo buryo bwo kugira ngo abantu baflagging bagaragaze ko hari ikibazo nubwo abantu bakabumenya yewe n'uburyo abantu ba responding uzabona for instance abantu benshi ubona ba responding kuri izi mbuga nkoranyambaga niyo ugiye gusesengura kuri icyo twita content monitoring ikintu cyatambutse wenda kirimo kiratuka bazira uburyo amoderating ikiganiro moderating none ugasoma content munsi usanga ibintu abantu bagenda bita comments atari ibintu bigamije gufasha bazira kugira ngo kuri ikiganiro cye neza aho gusanga ari ibintu biza nanone bimutuka so iyo hatred ntabwo ari iyo iyo violence ntabwo ari iyo hakabaye uburyo bwo kugira ngo wa muntu babandi n'ubundi nawe kuba bikora niba bikorera bamubwiye bati nyamuneka aha ngaha wayobye byakagenze bitya iyi niyo society numva yuko dukeneye iri macuwa yaduhereza space abantu batangamwo ibitekerezo byo mu bwisanzure byubaka kandi bifasha igihugu cyacu gutera imbere no guteza imbere abantu ikintu cy'urwango ndetse gishobora no gutera wenda ibindi bintu bibi hari ukuba umuntu Christian umuntu yihisha inyuma ya keyboard yahandi yandikira yihisha inyuma ya telefone nk'iyi nta muntu nimwe umureba ari ahantu he yiherereye afite rwa rwango kurwohereza cyangwa se kurusangiza abandi ni ibintu biri bumworohere kuba ari ibintu bisigaye bikorwa atari ibintu bibera ahantu runaka nigeze kubikomozaho ngo abo bantu babarizwa he n'abande ntago ari ofisi y'igitangazamakuru nka RBA mvuge ngo RBA ikorera hariya ibyavugiye kuri Radio Rwanda cyangwa se kuri Televiziyo Rwanda ndabibaza ndaza ninjire mu biro by'umuyobozi mukuru mubaze nti ibi ni ibiki hariya ntumenya ngo biturutse kuki ese urwo rwango cyangwa se ibintu bishobora kubangamira inyungu za rubanda ariko bituruka ahantu hatazwi hatagaragara ntabwo bishobora gukomeza gutiza umurindi babandi babikora hakorwa iki kugira ngo nubwo umuntu kumugeraho bitapfa gushoboka ariko rubanda rumwumva rwo rumugereho indirectly ruvuge ruti ntidushaka kumva ibyawe mubona hakorwa iki nk'urwego iyo mutekereza kugenzura itangazamakuru mubona ibingi byakorerwa iki kugira ngo kuba bikorera hihishe bitabiha ububasha bwo gukora ibibi murakoze bazire ngira ngo hari ibyo mugisha yarakomojeho
buriya ziriya mbuga hafi ya zose ziriya mbuga twita social media platform hafi ya zose zifite amabwiriza n'amabwiriza n'amategeko y'imikoreshereze yazo ku buryo rimwe na rimwe nkuko yabivugaga iyo kintu kibaye reported ko ko hari byo kibangamira ya public morals yavugaga ari ibyo byo ku hate speech cyangwa ibindi bintu bishobora kuba birimo ibyaha cyangwa bitajyanye ni imyumvire cyangwa n'ubunyangamugayo muri rusange iyo bibaye reported bivaho nka YouTube yo iri na strict cyane buriya kuri YouTube uzitegereze buriya nta kintu cya pornography cyangwa ikindi kintu gisho ushobora gupfa kubonaho niyo cyajyaho rwose ntago cyatindaho bafite ama intelligence system afasha ku bona ibyo bintu automatically agahita bikuraho rwose bitanatinzeho ariko iyo hajemo ibintu wenda byo kuvuga hajemo cyane cyane wenda ko n'izindi mizacu ziba zitagera henshi kandi zidafite zidakoreshwa cyane kugira ngo babashe no kwa monitoringa ibi byagirwamo haracyari challenge ariko ubwo buryo burahari bwo kuri reportinga niba hari ibintu bitagenda niba hari content ubona itagenda the public yagombye gufasha cyangwa rubanda bagombye gufasha kugira ngo ibyo bintu rwose tubice intege tubidiscouraging kubera ko nkuko amategeko ntago ariyo akemura ibintu byose ariko ni na byiza ko abaturage bamaze gusobanukirwa bamaze kumenya ibyiza benshi babazi ibyiza bazi gutandukanya ibintu n'ibyiza uwo murongo rero wakoreshwa wa reporting kugira ngo duce intege abo bantu ikindi noneho hari ikindi nshaka kuvugaho buriya gushyira ibintu kuri internet cyangwa kuri consuming ariko reka ngaruke cyane cyane gushyira ibintu kuri internet abantu babimenye internet ntigira umupaka kandi ikintu cyagiyeho kukigarura ntago byoroshye hari abantu wenda bashobora kubifata nk'ibyoroshye ariko buriya ikintu washyize kuri internet ntago uzagikuraho ku buryo bworoshye niba niyo ntuze niyo content igiyeho ndikaba report ikanavaho ariko hari abamaze kuba babidownloadinze babishyize kwa mashine yabo bashyize ku matelefone yabo nukora ikintu uzi ko nawe utari convinced ukashyira kuri internet umenye ko kizabaho wari izimugu bwazo zirabibika zirabibika kizagukurikirana igihe cyose ushobora kubikora bitewe na mode urimo uyu munsi ukagira ibyo ushyira kuri internet ariko hari igihe uzifuza kuba wabigarura cyangwa waregreta ibyo wakoze mu myaka 10-15 ishize bitagikunze abantu rero ntibamenye yuko internet ntibamenye iyo ariyo bamenye ko itagira umupaka hari opportunity itanga ariko ishobora no kutwangiriza ubuzima rwose abantu bagomba kubimenya bagakoresha internet mu buryo buri hari ikintu twavuze nyine kinakubiyemo ibi byose citizen journalism cyangwa se itangazamakuru rya rubanda kuba ari ibya rubanda mu gisha mfite account yanjye hano nawe ufite yawe bituruka muri twebwe ni internet yaje navuga ngo ni ikintu gishya kuba byaraje byitura ku bantu bwa bumenyi turavuga reporting kuri reporting umuntu simpamya ko abantu birirwa bareba YouTube uko ba reporting ababizi harabona hoze mbona bavuga ati sibyo bintu bikorwa bite kandi ari umuntu ubona ujijutse unakurikira kuri YouTube ariko atazi uko urwo rubuga rukora kuba ari ibintu byaje byitura ku bantu ni ibintu bishyashya kandi bikaba biri muri rubanda kumenya ikiza n'ikibi ntibyaba ari ihurizo rikomeye bikaba ari byo bituma wenda ibintu nk'ibi bikomeza kwiyongera mu by'ukuri niko bimeze uruhande rumwe ariko simpamya yuko buriya ikiza kiri muri conscience kandi twese tugira conscience conscience mu kinyarwanda umuntu yabyita iyungururabwenge nyirubwenge ko conscience handi umuntu avana ibitekerezo bizima byiza muri we bimufasha guhitamwo ikibi n'ikiza twese turayigira mbere yuko biba no mu mategeko
burije bibitubyifitemo nubwo tubice kicyesha cyangwa se tuhanga yuko atiyoboka icyaho bituyobora ariko tuba tubyifitemo icyo bidusaba no kubikangura no kubikangura ibyo bitekerezo byiza biturimo niyo mpamvu navuze ikintu cya public media literacy tumenyereye yuko code of ethics cyangwa se amahame yaenda turuka muri conscience ya morozi nziza dushaka mu bantu noneho mvuge kwitangaza makuru twari tuzi yuko agarukya muri newsroom editor umunyamakuru umuyobozi wa production n'abandi nkabo bakabavuga bati ibyanze bikunze editorial policy yacu nubwo ari inge ariko dufite amahame atugenga mu mikorere yacu nitwakora iki kirazira nitwakora iki kiraca hirya iyo myumvire ka umunyamakuru niyo mpamvu bashyira mu system ayo ma system noneho bo bafite uwo muco nubwo no bamwe bajya batanu bagakora ibidasanzwe nabyo turayibona niyo mpamvu tubwo kugira ngo twakire ibintu byo birego tunamenye ukuntu tubigenza noneho biri muri society birimo biratubwira ikintu dusaba yuko ibingibi dufite byari muri newsroom ariho biri confined ariho bifungiranye biyobora imikorere yawo hantu igihe kirageze ko bisohoka bikajya hariya muri Rwanda kubera ko tubona ko itangazamakuru ritakiri hariya ryimutse na ryageze n'ahari ariko mugisha ari kuvuga abanyamakuru aho ngaho wa muturage wahoze wabayeho yizera itangazamakuru n'ubu ngubu kubera ko internet ari bw'ikimwituraho arabona YouTube Basil TV agatavuga ati ibi bintu yavuze nibyo nibyo nakubwiye nyine niho hari ikibazo gikomeye cyane none biradusaba yuko Basil TV wo muturage utari umunyamakuru nawe ahabwa ubushobozi bwo kumenya aya mahame akangura conscience ye kugira ngo ejo atazisanga mu birego bitandukanye nicyo narivuze yuko public ethics donc ethics z'itangazamakuru zagenga newsroom zagenga igitangazamakuru cyangwa iyo kirageze yuko tuzigira public kubera ko tubona yuko ibyatangazamakuru twashaka kugira ngo tuyobore mu mucyo none ryagiye mu baturage naho rero bakwiye kumenya ya mahame kugira ngo bafashe kwigenzura mu mikorere yabo ya buri munsi umuntu ajya gutangaza ikintu abanza kiyunguruza ayo mahame kubera ko yafite iki ubumenyi niho mbona dukwiye gushyira imbaraga dukwiye gushyira ubushobozi ari nacyo navugiye yuko bibaye na ngombwa byanajya no mu myigishirize yacu ya buri munsi kuko iki kintu nk'uko wari ubivuze cyatwituyeho tubona ibyiza byacyo ariko nitwateganya uko tuzagenza ibi byacu umunsi byatangiye kwigaragaza rero igihe ni iki ngiki kuko society yacu tugomba kuyiproteja none n'ejo hazaza kugira ngo ibashe gukomeza gukoresha ibyiza isi igenda tuzanira beta tubangamiye ahubwo tubibyaza umusaruro ariko badufashe wenda twari twateganyije no kuganira n'umwe mu bafite channel za YouTube ubwo naboneka batubwire kugira ngo nawe tumuhe ijambo nk'umuntu ubibamo umunsi ku munsi ariko se ukiraho ngo amugisha mu bantu iyo mureba YouTube channel ziri hano mu Rwanda n'ibyo zitangaza mu buntari zifite akamaro cyane zirahari ariko of course ndibanda kuza abanyamakuru cyane cyane ngo nubiza nubwo tuzibona zihari ariko zirahari rwose zitandukanye yewe urabona itangazamakuru rifite mandate y'uburyo butatu hari ugutangaza amakuru hari ukwigisha hari no kuruhura abantu entertainment YouTube iza rero wabonye ko benshi bajya mu entertainment aspect niyo hari creativity benshi no bayikoresha kugira ngo mbese banabashe no kubona za viewers babe bamenyekane you know ibintu nk'ibyo so ubona hari abantu batambutsa entertainment content cyangwa se entertainment content isekeje ariko yigisha abantu ifite ibyo yigisha byose birahari kandi mbona nta kibazo ari ababikora birabatunze ari nabo bashaka kugira ngo wenda baruhure muri za comedy bakora cyangwa se muri bya bintu bashaka kwigisha batambutsa nabyo barabikora kandi ni byiza gusa nibivuze ko atari n'ababikoresha nabi Christian nk'abantu mugenzura imikorere y'ibintu nta hantu mugera mukabona iyi nkundura ya YouTube cyangwa se ya social media igasa nibateye impungenge zituma wenda leta yanicara igatekereza amategeko mashya n'uburyo bwo kugenzura itangazamakuru murakoze ntago iki kibazo ntago ari ikibazo twihariye nk'u Rwanda kandi internete
iri hano kuhaguma ntago ntaho izajya na nizo media platform tuvuga ziri hano kuhaguma ntaho izajya ndetse azagumya avuka n'izindi ariko buri challenge zose zije kubera ibintu runaka byanze bikunze zibonerwa igisubizo kandi nibaza ko umurongo turimo ari mwiza amategeko nkuko nabivuze hari byateganya tuje nko mu itangazamakuru navuze ko abakore itangazamakuru bakoresha internet hari byo amategeko abasaba hari byo amategeko ategeka gukurikiza ndetse n'abatakoresha internet cyangwa YouTube cyangwa izindi social media platform ku buryo bw'itangazamakuru nabo hari ibyo hari amategeko dufite atandukanye atarayikorana buhanga gusa ariko n'amategeko rusange mu mikorere ya buri kintu numva rero ko nta mpungenge ibibazo byose bije bigomba kubonerwa igisubizo kandi ni ibintu tuzi ni ibintu isi yose izi ariko twebwe icyo dushyiraho cyangwa twanakangurira abantu ni ukugira ngo babe responsible mu mikoreshereze y'ikoranabuhanga rimwe na rimwe batazagwa mu mitego cyangwa batazagwa mu makosa bitirire ikoranabuhanga ngo nuko batayazi abantu nibakoresheje ikoranabuhanga mu buryo bwubaka bubyara umusaruro birinde ibintu bishobora kubagusha mu makosa kandi internet yatuzaniye byinshi ikoranabuhanga ryatuzaniye byinshi turikoreshe turibyaza umusaruro mugisha mfashe urugero ejo bundi abantu babonye intambara ya yohoza ari president wa America Donald Trump na social media ibigo bya social media birimo birwana intambara yo kumubwira ngo wivuga iki wigira utya uri murateza ibibazo muri rubanda ni ibintu byabagoye dukurikije uko twabibonaga ntabwo babibonye biza hari igihe ubona ikintu kiza wenda ntugihe umwanya kikazakuvuna kukirwanya amazi yararenze inkombe ibitubona nonaha ntago mubonamo impungenge z'uko wenda bishobora kuzaba ibintu bizamuka abantu babireba bikazavunana kubihagarika abantu barabireberaga ubona hakorwa iki ubwo ndavuga kuri leta nizo ziba zifite navuga ngo ububasha n'imbaraga zo kuvuga ngo ibi bihagarare cyangwa binyure muri uyu murongo kubireba gutya biza si ukubyorora bikazatubera ikibazo mu minsi iri imbere kubireba biza nibyo koko uko bivuga biri valid bifite ishingiro twakwirengagiza the arab the za appraising za muri muri arab world yes muhe byatambutse bagakoresha twitter bagakoresha social media bagahamagara kwigaragambya nibiki ndetse n'ubutegetsi bukavaho so nyine ni imbuga nkoranyambaga zi mobilizing abantu zishobora gukoreshwa mu mobilizing abantu nabi cyangwa se ka mobilizing neza niyo mpamvu tugomba kumenya hakiri kare ubasha bw'izi imbuga yebya nashoboka hakaba gutekerezwa uburyo hajyaho umuyoboro runaka wa politiki wadufasha kumenya uburyo ibyiza bya revolution turimwo by'igihe turimwo cya internet era twagikoresha neza ariko noneho nibi tukareba ukuntu tubirwanya mu buryo ariko nanone butabangamiye itegeko nshinga njye nibuka his excellency ubwo yari mu kiganiro ahangaha mwamuhostinze icyo kibazo barakimubajije aduhereza umurongo mwiza cyane aravuga ati dukwiye gufata ibyemezo ariko nanone bitazatuma twisanga twabangamiye nanone za values za constitution zitwemera urumva aho niho hari ihurizo rikomeye ni biki turi bukore ariko nanone biri mu njyana itabangamira constitution uruvuze ku kintu cya Trump ni kuwa gatatu cyangwa ni kuwa kabiri nyine bategura impeachment hawe yo kwibaza bati se lawyers bazana defense ya first amendment ya constitution ya America ivuga yuko ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo atari ikintu na congress ifite ububasha kuko barayikiyambuye na muntu ufite guhindura icyo kintu yenda congress n'igifite ububasha
ariko noneho abandi banyamategeko bahuza nabo assessments zabo ngira ngo bari mu 144 basinye bavuga yuko impeachment ya Trump idafite ihuriye na First Amendment ko ibyo Congress ko yari ifite ububasha urumva bashatse kubikoresha nka defense bishatse kuvuga iki dufite constitution ifite ibyo idutegeka ifite umuyobozi duhereza ariko nado dufite ikibazo twagikemura dute tutabangamiye ya constitution niyo mpamvu yuko mvuga dukeneye a police politique yadufasha mu kuba twabasha gukemura icyo kibazo ejo hazaza tutazakibona kidutungura cyangwa se gihindura ubundi buryo bwa dusenyera kuko nacyo gishobora kuzana virus muri society nk'iyo kubona gasanga turavuga YouTube ariko hari n'izindi ariko wenda impamvu ya YouTube nyango twagiye tuyisobanura turi kumwe na Jean Tige Deo ntirenganya ni umunyamakuru ariko by'umwihariko afite na channel ya YouTube uko yabitekereje wenda ni bimureba ariko se Tige Deo waramutse mbere na mbere mwaramutse turimo turaganira kuri YouTube kubera ko yabaye umurongo usigaye uhuruza rubanda wabaye umurongo rubanda rusigaye rwitabira kandi rukagira ibyo ruhakuramo iyo bona imikorere ya channel za YouTube hano mu Rwanda hari byiza turabibona ariko genda gira nkwibarize ibi bibi binateye inkeke abantu ubona nk'umuntu ukoresha urwo rubuga munsi ku munsi nta kintu kiguteye impungenge ureba imikorere y'amacano za YouTube hano mu Rwanda impungenge ntago zabura bazira ariko nashaka kubanza kuvuga utuntu dutatu abantu bakwiye wenda kumva cyane muri social media cyane cyane YouTube amashene cyangwa se amacano ari mu Rwanda urebye gye nayagabanye mu bice bitatu hari shene za YouTube umuntu yavuga yuko zigenewe amakuru cyangwa se zegamiye ku buryo bwo gukora amakuru izo ngizo n'ibitangaza amakuru nka RBA zirayifite cyangwa se umuyoboro uzwi ku buryo ikintu kinyuzaho ngaho uzi ko ari amakuru hari channels z'igice cya kabiri nakwita nk'abo bita ngo ni aba creators creators ubwo mu Kinyarwanda twavuga ko ari nk'abantu baremarema wenda content sinzi uko twabita kenshi abo bantu baremarema content ntiyita cyane ku kuba ari amakuru cyangwa kuba ari ikindi cyose we icyapfa ni ukuremarema ibyo rero n'ubundi YouTube yarabiteganyije yuko hariho abantu batazigera bafata kamera ngo bajye kuri tele batazigera bajya kuvugana n'umuyobozi wa RURA batazigera bagira gute akaremarema ibintu ashobora kubiremera mu ma effects ari aho ngaho ashobora kubiremera aho ngaho aho yicaye ashobora kubirema we ubwe abivuga abo bantu sinzi nayo betermi yari ariko aba creators ni nk'aba kabiri hari n'abandi rero bakora ibyo bahoze bakora kera kuri za blog yaba bloggers hanyuma barangije bafata ibyo bahoze bahoze hari aba blog babishyira kuri internet kuri YouTube ba nibo mugisha aho zavuga bitwa aba bloggers mbese abo bantu bose bari kuri YouTube kandi ibyo bintu babigumije kuri channel za YouTube ubwabyo kubihuza ibyo bintu ahajyaga haca amakuru hagahura n'ahari aba creators hagahura n'aba bloggers ubwabyo ni imbogamizi ariko ni imbogamizi kubijyanye n'umuntu ukonsoma ibyo bintu binyura kuri YouTube gusa nanone ni byiza kubijyanye n'ibyo umuntu yakwita ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo iyo byatangiwemo neza impungenge rero nkanjye nk'uko warumbajije ntabwo zabura mfite impungenge kuri izo kategori ebyiri za nyuma aba creators kimwe n'aba bloggers kuko usanga ubwisanzure mu gutanga amakuru cyangwa mu gucreatinga cyangwa mu kuremarema cyangwa mu guhuza bishobora kwangiza ubwisanzure bwa bamwe cyangwa uburenganzira bw'abandi cyangwa n'andi mategeko hari ikintu umugisha yavuze cyo gufata ya mahame dusanzwe tuzi agenga itangazamakuru kubera ko ari amahame ariho kubera inyungu za rubanda hariho navuga ngo za bariyeri zituma rubanda rudahungabanywa n'amakuru yatangaje kubera ko yanyuze mu murongo nyawe abo bantu baje baremarema content ijya kuri YouTube ayo mahame
mu byukuri n'abantu ubona uretse kuba wenda badafite naho bayigira ubona n'abantu bayakeneye oya ntabwo bayakeneye ntabwo bayakeneye na YouTube irabizi ko batayakeneye ahubwo ikibazo gikomeye cyane dufite subscribers abantu barimarema ni societe yacu idafite ubushobozi cyangwa se ubunararibonye bwo gusesengura ko abantu ari abarimarema iyo tuvuga literacy cyangwa se ugusobanukirwa ibijyanye n'itangazamakuru bazira ibintu ubona byose kuri internet ntubifungura nta nubwo ubikeneye byose nibyo ubonye ntuhita uvuga uti bino bintu ko binshitse uyu wabireba hari ibintu bigushitura ariko ugasanga ntiwari ubikeneye ukabyihorera ibyo biramutse biri mu bantu bose bareba internet nta kibazo twagira cyane cyaba ari abantu baremarema n'abaprogramu kuko buriya nabo bafite abantu babiremera nyine hari abantu babiremera uko byagenda kose ikibazo cyakora kiba iyo batangiye kurema bangiza amategeko asanzwe agenga sosiyete cyangwa se bakangiza social values gusa bimwe muri ibyo ngibyo YouTube nabyo yaranabiteganyije kuko ifite ibyo bitanga ni community guidelines YouTube irinda umuryango YouTube irinda abana YouTube irinda urwango YouTube irinda hate speeches YouTube irinda ibicuruzwa by'abantu kamasho irazirinda cyane YouTube irinda inyamaswa YouTube byose bifite ukuntu yagiye ibirinda yakoze akazi ikibazo cy'uko wenda bamwe mu ba creators bataba babisobanukiwe cyangwa se ugasanga na bimwe navuze bya literacy y'abakurikira nabo naho harimo ikibazo turakugaruka mu kanya ntuge kure hari ikintu gentil avuze cyo kumenya ngo ibi bintu ndimo mbona ndahitamo iki ndeka iki ko tubona abantu nyine baracyafite inyota yo gukoresha icyambere abantu babonye internet ni ikintu kibaryoheye icyashaka cyose aragikora icyashaka cyose aragikora kurenga icyo kintu cyo kuvuga ngo mfite internet yanjye ndayikoresha ibyo nshaka akakirenga akavuga ngo ndahitamo iki cyangwa mpitemo iki ubona cyari cyagerwaho nk'uko Jean tabivuze ntabwo kiragerwa niyo mpamvu navuze yuko dukwiye gushyira imbaraga mu kwigisha wenda dukoresha itangazamakuru n'indi miyoboro yose ishoboka yewe byaba na ngombwa na za nama duhuriramo mu kagoroba k'ababyeyi n'ahandi nk'aho mu miganda cyangwa se no mu mashuri kubera iki abantu nibatangira kumenya yuko iyi platform ifite ibyiza ariko ikagira n'ibibi umuntu akwiye kumenya icyo ajya gushaka mu masaha 24 umuntu afite uyafite kugira ngo uyakoreshe ibintu bigufitiye akamaro ibitagufitiye akamaro bishyire uruhande ariko abantu benshi usanga mu mitekerereze yacu turi sensational dukunda gushiturwa so abantu bakora izi content amatsiko aba mu bantu amatsiko ariko amatsiko no gushiturwa biratandukanye sensational urumva niyo mpamvu uzabona umuntu afata nka titre runaka akayishyiraho idafite aho ihuriye n'ibivugwamo na content nuko azi imitekerereze y'abantu psychology azi imitekerereze avuga ati ni nkubitaho iyi titre byanze bikunze arayijyaho nayijya arajya kuyivaho amaze nibura nk'iminota 5 ayiriho iyo minota 5 ari kivuze muri monetization y'amafaranga yo gushaka muri YouTube ibyo ni byo byose kugira ngo babimenye avuga ati ngiye kuri YouTube kubera ko nshaka kuhavana amakuru y'uburyo ubuhinzi bwanjye bwatera imbere kandi burahari ngiye kuri YouTube nshaka amakuru kugira ngo menye uburyo siporo runaka kubera ko mbifitemo interest irimo kwitwara ibyo ni byo nyeka yuko abantu bakwiye kwigishwa na ziriya policies yavugaga za YouTube ifite ahanini niyo mahamerega ni nayo mahame kubera ko ibivugwamo usange nabyo biri muri ya mahame kubera ko bituruka muri conscience abantu bakabimenya bakamenya uburyo basangiza ibitekerezo byabo rubanda bakoresheje imbuga nkoranyambaga noneho na babandi bajya kubikonsoma babandi bajya kubishaka bakaba bazi yuko ari uko nk'uko bimeze afite ibyo ashaka bizima kuko igihe afite n'igitoya ibyo adashaka akabireka hari ikintu twavuze cy'izi traditional media cyangwa se ibitangazamakuru abantu bari bamenyereye
umunyamakuru yabyigaga mu ishuri ndetse akafite n'umurongo wa murongo nyine twavuze ungira muri zanzira zose ufite editor wawe ufite chief editor ufite na n'umurongo igitangazamakuru cyawe kihaye ibyo byatumaga rubanda rubona ibintu byamaze kuyungururwa aho nti haba hakenewe isomo ryigisha social media cyangwa iritangazamakuru rishya ryaje rimwe twavuze ngo citizen journalism bikigishwa rubanda ko kwigishwa babikora nibyo uburyo hari uburyo bwa traditional media ndetse nuko zari regulated internet ije rero izana challenge nshyashya ariko nabyo nkuko nayivuze amategeko hari byo ateganya niyo mpamvu tugira abantu inama yuko ushaka gukora itangazamakuru nk'umwuga akoresha internet yagombye kubahiriza yamahamwe n'ibisabwa abatangazamakuru b'umwuga akegera kubera ko itegeko nta nubwo risaba gusa ko umuntu kugira ngo we ari umunyamakuru aba afite igitangazamakuru akorera ashobora no kuba umunyamakuru wigenga cyangwa bita freelancer ariko ubwo ushaka umunyamakuru akareba amategeko akareba ibisabwa akareba ibisabwa kugira ngo ajye mu mwuga akabyubahiriza ndetse akemera no kugendera mu mahame y'umwuga w'itangazamakuru ndetse nibaza ko ari na byiza kubera ko hari buriya hari elevo cyangwa elevo protection kuba uri umunyamakuru biguhereza cyane cyane bigiye mu kugufasha gutara amakuru kugera ahantu ariho hose ushaka amakuru hari protection kuba uri umunyamakuru w'umwuga uri na accredited biguhereza hanyuma rero abandi hari ibyo twavugaga abandi no bakora itangazamakuru ritari ry'umwuga cyangwa ba creating a content ba muri creative industry cyangwa no mu buryo bwa rusange byane twavuga citizen journalism aho buri wese yumva bashobora kubona inkuru ahantu cyangwa bashobora kumenya ikintu ahantu akagitanga nibabikoreshe ariko babikoreshe mu buryo buri responsible birinda kubangamira cyangwa kurenga ku mategeko asanzwe ahari iki igihugu kigenderaho ikindi noneho wenda twanabwira the public cyangwa rubanda ni ukumenya umutangazamakuru ninde umutangazamakuru arangwa n'iki kubera ko turabibona kenshi ngira ngo na RMC irabizi hari abantu benshi ubona afite telefone irafotora agafata video agahereza umuntu mikoro akagirana ikiganiro akajya gutara amakuru kandi atari umunyamakuru ni byiza rero ko na public imenya umunyamakuru n'iki umunyamakuru arangwa n'iki ese niba hari umuntu uje kuntara amakuru cyangwa umuntu uje kunshaka amakuru arabyemerewe afite ububasha cyangwa abyemererwa n'amategeko turimo turagana ku musozo Gedeon hari abantu bitwa ba rubanda abaturage abantu badukurikira iyo tuvuga ubumenyi kuri ibintu tuba tuvuga ntabwo ni ibintu biracyari bishyashya rimwe na rimwe nta n'umwanya bifitiye wenda yibereye mu kandi kazi kamutunze kandi uwo muntu niwe twita ko dukorera nawe tugomba kurinda wanakomoje no kuri YouTube ukavuga uti ifite n'ukuntu yateganyije kwibarinda ariko ntibibuza ababaha ibyo babaha bibangiza bimwe na bimwe bitarenze wa murongo wa YouTube babitanga rubanda irasohoka muri ibi bintu biyituraho gute kandi idafite bwa bumenyi n'abayihereza bya bintu byose nabo nta bumenyi bafite abaturage rubanda duhereza aya makuru barabisohokamo bate kugira ngo bidakomeza kubangiza ikibazo rero gikomeye cyane twagize ku buryo bishobora no kuzadufata igihe nuko boom ya internet yaje boom twavuga ko ari nk'igise mbese twabyita nko kuza cyangwa kwamamara cyangwa guturika kwa internet byaje community yacu isanzwe iri muri process yo kwiga cyangwa kwihugura ariko bitaragera ku rwego ruri mature uko kuba rero society yari itari amacuwa bivuga ko itari yiteguye interineti yaraje social media ziraza ariko ziza muri community itari tayari ititeguye neza ibyo nizo ngaruka tubona zo kumva ko hamwe umuntu afata kamera agafata na mikoro agahita agenda akavuga ko ari umunyamakuru nta muntu ukeneye kumubaza ngo umunyamakuru gute
ukora te nta muntu kene kubaza ngo ibyo kufatura bijyana he no bijyana biragenda bite ni ikibazo cyo kuba societe itari yarigeze yitegura rimwe na rimwe niba uzajya ubona habaye ikibazo ibintu umuntu avuga ibintu cyangwa se akora ibintu yashyize kuri internet ajye kubona abone bibyaye ingaruka atari yiteguye avuga ngo ngo ntabwo narimbizi mu by'ukuri ntabwo yarabizi koko nibyo kuko ari muri ya community nini itari yarigeze yitegura mu batari yiteguye harimo nabo bakoresha internet ubwabo abo ba bloggers abo ba youtubers nabo ntabwo biteguye bari muri community kimwe n'abandi nuko bo babaye inkwakuzi bahita bagenda bafata iyo lead ariko nabo ntabwo biteguye mu by'ukuri nk'abayobozi rero yaba bo muri RURA yaba abaregulating media numva bafata umwanya munini cyane bakoresha n'izi platforms zigezweho nyine ariko bakigisha abantu kwitegura cyangwa se kubana na media nk'ikintu kubana na social media nk'ikintu tugomba kubana nacyo ariko gifite ibyo gishobora kwangiza n'ibyo gishobora guteza imbere noneho twe bakatwigisha side zose ariko noneho tukajya dukoresha ibyaduteza imbere kuko ni ingorane zikomeye nkeka ko uyu munsi umwana bafata bagashyira kuri internet uyu munsi ntabwo azaguma gukunda iriya shusho ye afite imyaka avuga yuko akora ibi cyangwa akora biriya ntabwo azagumya gukunda iriya shusho afite imyaka 60-70 umuntu uri kuri social media washyizeho video uyu munsi avuga yuko ari akora ibi bimwe na bimwe ukumva ntibijyanye neza n'indangagaciro arirata ko akora ibi ko agira atya ntabwo azaguma gukundira image cyangwa abana be ntibazaguma kubikunda cyangwa umuryango we ntuzaguma kubikunda mu myaka myinshi iri imbere ariko kubera ko habaye ikibazo cya illiteracy ni ikibazo gikomeye numva rero njye inama natanga ni ugutuma abantu bigishwa mu buryo buhagije hahereweyo no kuri babandi babikora kuko nabo nubwo babaye inkwakuzi ntabwo babyigishijwe ibumu ya internet gusa yaje irabagwira baba inkwakuzi gusa reka dushimire nshimire cyane Christian akaba yaturutse muri RURA umuyobozi w'ishami rishinzwe kugenzura ibitangazamakuru akoze cyane kubana natwe nshimira cyane Mugisha Emmanuel umunyamabanga nshingwabikorwa wa RMC n'urwego rw'abanyamakuru bigenzura akoze cyane kubana natwe murakoze namwe nshimire Gentil Gedeon ntirenganya n'umunyamakuru akaba afite na channel ya YouTube yitwa Gentil Gedeon official cyangwa umugundi kwisigaye yitwa Yego. Wakoze cyane nawe kubana natwe. Murakoze cyane. Ivo reka dusoreze hano ikiganiro. Dushimire abantu bose twabanye muri iki kiganiro tubararikira gukomeza gukurikira gahunda zitandukanye za televiziyo Rwanda baramutse Rwanda yacu yindi ni ku munsi w'ejo Imana ibarinde.